twongeye kuba ikaze kuri Eren Studio. Duherukana director yinjira komanga bazatimeze bite. Twese twasigaye twibaza niba director agiye kumenya urukundo rwa Isimbi na Brave. Twese twasigaye twibaza niba abanyeshuri bagiye kubwira director urukundo rwa Brave na Isimbi. Brave aracyatuganirira. Yabaye akinjira abona abanyeshuri bamwe bicaye ku ntebe abandi bahagaze ku ntebe akavuye ari kose. Nuko araza ati mwese ko muri ku ntebe mupfukame vuba. Murambonerara ati abanyeshuri batagira ikinyabupfura. Ubwo nuko mwakagombye kwitwara nk'abantu bageze senior one deja mu gihembwe cya kabiri. Nuko abanyeshuri bose bari bicaye ku ntebe bamwe bari bazihagazeho bose bapfukama imbere. Bamaze gupfukama imbere atangira kutuganiza ku buryo bw'imyitwarire, uburyo tugomba kwitwara ndetse atugira n'inama z'ibintu twakora. Namwe murabizi by'abayobozi atumuri gusakuza ubu mwabuze icyo mukora. Ubu note zose mwarazishoje. Ubuse niba mwarazishoje nago mwamusubiramo amasomo musobanura bagenzi banyu. Namwe murabyumva nk'abanyeshuri nacyo tuba dufite cyo kuvuga. Nuko director ati kandi ubu wasanga hari ubwatangiye guteretana. Mbona bose baraturebye ati ko mumureba se wasanga hari ubuhungu n'ubukobwa bwatangiye guteretana buri muri za sheri shushu hani. Ni murakura iki gihe si icyanyu. Sinchaka mbihanangirize muzabaze n'abakuru banyu biga senior 2 na senior 3 up to 6. Iki kigo sinchaka abantu bateretana. Ibyo bintu bya sheri na shushu byica amasomo. Ubwo nari ndi kwibaza niba urukundo rwanjye na Isimbi biragenda bite. Nari ndi kwibaza niba Isimbi arahita nyanga kuko nge mu mutima natekezaga yuko bitari bukunde. Wabya yabyanga yabyemera natekezaga ko bitari bukunde tugomba gukundana. Niyo mwanzuro nafashe. Isimbi ngomba kumukunda n'umutima wanjye wose kuko nanjye narabiharaniye. Isimbi ndamukunda cyane kandi na warankunda cyane. Director yakomeje atugira inama atubwira ukuntu gukundana bitwara ubwenge. Atubwira yuko yanditse mu bintu byo gukundana aho gukurikira mwarimu guma witekereza ukunda ukagumya ibitekerezo byawe biri kure numenya aho mwarimu ageze. Kandi umwanya wo gukoresha wiga aho gukoresha mu kujya mwizo z'inkundo nabwo zidafite gahunda. Master yakomeje atuganirira atubwira ukuntu inkundo z'iki gihe nakigenda atubwira ko icyambere ari ukubanza umuntu akiga ibyo gukundana kabijya amasoje. Ubwo nanjye naratekereza gate ese Isimbi arahitanyanga ese biragenda bite. Ariko nje mu mutima naribwira gati director nubwo avuga amagambo nganute Isimbi naramukunze kandi nzakomeza mukunde. Sinzigera ndeka kumukunda niyo wabigira itegeko rimeze gute. Isimbi nzakomeza mukunde. Ariko ubwo nibazaga ibyo ngibyo nibazaga Isimbi ibyo ari gutekereza. Uko master twigisha cyangwa se aduhugura nika abanyeshuri bamwureba bakureba kwicira kana ko mujisho nkumva biri kunera isoni nkumva ashobora kubitubaza dore ko twari twifitiye n'ubwoba. Isimbi we yari yaryamye ku ntebe kuko urabiza abakobwa kwihagararaho rimwe na rimwe bijya bikunda kubananira. Ninjye wihagazeho nkakomeza nkareba nk'aho nacyabaye. Isimbi yaryamye ku ntebe araho ngaho twari tunicaranye kuko nibwo twari twinjiye badutaramiyeho. Nagerageza kumwegura umutwe akanga kubera isoni yari afite. Director yakomeje kutubwira ku bintu bijyanye no guteretana ariko nje nkumva biri kundya mu matwi kuko sinifuzaga kumva iryo jambo. Ahubwo nifuzaga kumva avuga ko gukundana ari byiza bituma umuntu yiga neza ariko we nkumva arimo arabifeka feka
yerekana ko bitwara ubwenge, yerekana ko nta kamaro. Ibyo byose nkumva birimo biranjya mu matwi, nkumva sinzi, nkumva yatinze gusohoka. Kuko Isimbi twari twicaranye, nakomeje kujya mubaza ati Isimbi urabyumva ute? Akanyihorera. Master akomeza gushyushya urugamba avuga ati ibintu byo gukundana nabishaka mu kigo. Akatubwira ati muzabaza abiga senior 1 up to 6 bo barabizi neza, dore mwe muzi ejo bundi mw'iki kigo nago muzi strategies dukoresha mu kuyobora. Arangije aduha urugero rw'umukobwa wakunze umuhungu mu mwaka ushize bo bigaga senior 6. Atubwira ukuntu umukobwa yagiye agasazwa n'urukundo, umukobwa yagiye akagwa mu rukundo ndetse n'umuhungu akagwa mu rukundo rukabarengera, maze umukobwa yajya kwandika izina rye akandika iry'umuhungu agashyira hirye, hanyuma n'umuhungu yajya kwandika izina rye akandika iryiwe agashyiraho n'iry'umukobwa. Nuko abarimu bababajije ati se bimeze bite ko mbona mwaguranya amazina? Barababwira ati niko twabishatse kuko twe turi umwe. Ubwo abanyeshuri barasetse, babandi bari bapfukamye barababwira ati muraseka iki n'amafuti yanyu? Ati simbona aka gahungu n'aka gakobwa bwari bwicaye ku intebe y'imbere. Ese mwaba baganira nimwaganirira mwicaye mu ntebe neza? Diregiteri yakomeje kutubwira byinshi, akomeza kutubwira amagambo menshi, ariko ayo magambo menshi yacaga intege abantu bakundana. Ayo magambo menshi yari ayo gusubiza abantu inyuma, atwereka yuko gukundana nta kintu byamara tukiri batoya. Ariko nkomeza kwibaza ati se Isimbi biragenda bite? Ese mu mutima ko ntekereza nkumva Isimbi nagomba kumureka, ese wari kuntekereza hiki? Mu mutima ati byica amahirwe n'ibibura. Imyaka yose nategereje Isimbi, none ubu ngubu ko kubyari bikunze? Diregiteri nawaze gushyushya urugamba. Murabiza abana tuba turi abana beza, umuntu w'umuyobozi cyangwa se umuntu tubona udukuriye atubwiye ibintu tuba twumva ari byo, ntago tubitinzamo. Dore ko iyo tukiga senior 1 tuba tukigira n'ubwoba cyane bwishi, kuko amasomo nibwo tuba tukiyageramo. Rimwe na rimwe usanga no kwandika biology byananiranye, munabanza kubifatira iminsi. Kwandika history cyangwa geography n'andi masomo ugasanga neza neza umuntu ni ukubanza kubyiga agakura na etide. So kukubeshya, umunsi wanjye numva gutangiye kuba mubi pe. Ariko ubu ndibaza ese biragenda bite? Diregiteri akomeje kuduca intege mu rukundo rwacu, akomeje kuvuga amagambo yo kuduca intege, ariko njye mu mutima nkaba nakaniye yuko Isimbi nagomba kumureka. Diregiteri akomeza kuduca intege avuga ko inkundo naho zatugeza, atubwira yuko tukiri abana tudakwiye gukundana, ariko yatubwiraga muri rusange kuko nabwo yigize amenya ibyari byabereye mu ishuri. Ubwo abari mu ishuri bo yarabababari yarababwira ati ariko nimuzongere, dore ko yitondaga ariko ahinduka nk'igicu vuba. Na mutima mubi yagiraga, ariko iyo yahindukaga ntiwari kumugarura ngo bikunde. Nakomeje negura Isimbi mubaza ati ese ufashe uwuhe mwanzuro ku byo master avuze? Isimbi agakomeza akaryama ku ntebe. Nkongera nkegura umutwe nkamubaza ati ese nsubiza master ku byo avuze, urabyumva iki, urafata uwuhe mwanzuro? Ariko Isimbi nansubize. Ese Isimbi arafata umwanzuro nk'uwa brave? Ese Isimbi nyuma yo kumva inama za diregiteri arakomeza gukundana na brave? Nuzacikwe na episode ya kane. Kura subscribe ndetse na share ndetse niyogego no gukanda kukazugira kujya dukomeze kuryoherwa n'iyi nkuru y'urukundo rwa Isimbi na brave, ndetse na episode yose isohotse nibashe kugucika. Ndabashimiye.